Ntabwo ari yo kurwana. Ngaho da. Ko ukomeje kumererwa neza cyane, wowe udukurikirana umunsi ku munsi. Nizere ko wakoze subscribe kuri Mugisha TV Show. Nizere ko umeze neza cyane. Nawe utameze neza, ejo ushobora kuba umeze neza, kuko iby'isi niko biba biteye. Ushobora kuba umeze neza none ahangaha, ejo ukamererwa nabi, ni ibisanzwe nk'uko biba bigiye bitandukanye. Ni Mugisha TV Show ibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Ndagusura wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba. Ni kuvuga ngenda kugira ngo karamani wowe utebuke tujyane, kugira ngo tubikurikirane neza, twihuse cyane. So mba ndi kugenda ntembera mu mujyi wa Kigali bigiye bitandukanye, mbagezaho show zigiye zitandukanye. Hari umuhungu bita Matsiko. Matsiko mumuzi igihe kinini, hashize igihe kinini mumuzi, ari kumwe n'abagore batatu, abagore babiri, ni nawe wa gatatu. Ubwo nari mwitiranyirije nk'umugore, kuko nawe yigeze umugore muri ino minsi. Ariko kano kanya bari guserera mu muhanda hariya, sinzi ko byagenze, sinzi icyabaye. Ngiye kugerayo ndebe ko byifashe. Abantu bahuruye bareba ati: "Se uyu ni umuhungu, ni umukobwa?" Ariko nawe uko biri kose, Matsiko niba arwaye, ubushize yari ameze nk'uwenda gupfa. Ariko kano kanya sinzi ngo kano kanya abakobwa babiri baziranye bari gupfa iki kano kanya. Cameraman, tebuka twihute tugere hariya hirya turebe uko byifashe. Ntabwo twavuga ngo bari gupfa iki kano kanya, ntabwo tuzi icyo bapfuye. Ndagira ngo uze twihute tugende tugereyo turebe uko tugere turebe uko byifashe. Ntabwo twareka kubireba. Cameraman rero, kugira ngo ndebe ahantu babahere, ko ni umuntu wari amakuru nimba byifashe bite. Aho da, abantu baba bashungereye, ntabwo biba byoroshye. Cameraman, tebuka twihute turebe uko byifashe. Ngaho. Ngaho, Matsiko, bite? Muri mu biki, mwana? Muri mu biki? Yewe, muri mu biki? Yewe. Sureba. Ibintu uri muri mu biki bundi? Mwana ngo yambaye agaki, agasabuza ni agaki? Tubikire. Iyi rinete ni izanye. Ngaho re, ko muziciye se mbese, bite? Sebanci besebe. Sebe. Kucitse ibisasu, ubaye iki? Amanci besebe. Urekura we. Mbese ko bari kukurwanira se? Umva, ari amabice, seyo. Uyu bamwita Safina. Safina, seyo. Uyu ni uwa makanika nyagukanika amaberanya, seyo. Sinzi icyo cyancaho, sinzi icyo anyifuza. Ntega amatwi unyumve. Yeah. Urongera gutungutsa mu kanwa iryo zina, nkubwize ukuri. None ikibazo Ujye ufite uvuga ngo ndi karashika. Umva nkubwire, please, seyo. Utazinyakiriza. Ubundi rishyano. Kiza abagore ba dodo bari gupfura n'ibisatsi. Na washyano po. Ndetse ko bari kurwanira gupfa. Nose ubundi aragenda akagenda intambwe. Ngaho re, ko bagiye ngaho, utagusha mu matara w'abandi. Ngaho re, ngaho ndemera. Mani watsinda, uri mu biki? Bose ugenda mu Aho se muri biki, mwana? Nasi. No, ko yirukanka do. Ese muri biki? None. Mani wowe. None niba Ntushobora kwihesha agaciro wanjye ngira ngo Agaciro, umva. ugenda higira nawe. Baranshaka yeke. Baragushaka, ndetse muri gupfa iki ubundi? Nyine we Safina, urifuza iki? Muri gupfa iki nyine? Safina, sinzi ikintu anshaka, seyo. Ko bari kurwana abagore Safina bari gupfa iki? arimo kundwana, sibyo? Aranshaka, sibyo? Kandi mu bebe nguyu turi kumwe, Safina akunda amakaneka. Rinete zawe bazimennye. Ngahe baza ubu ngiye kwambara, nambara ibimenesi. Ntabwo byemewe wangurube. Mva nkwereke. Tureba. Uyu ni umugabo Tureba. wanjye, ariko reba ibintu bamukoreye. Tureba ukuntu bangize. Ndetse muri gupfa iki? Ngiye kwambara ibinuza. Ukuntu umeze neza. Yego bata bebe. Shima Imana. Ko mugutwaye, mwese muri mu biki? Hafi, mukica. Wakiza umugabo wawe. Turaziranye. Biteye nete sha. Ndekura, ndekura. Gare ukuntu wigira. Inote zanjye niba uzitwaye. Nete zawe ngizi. Mbese wasinze? Nandetse. Wasinze? Njye nakuzana. Nyine wasinze? Njye nako nasinze, sebyo. Ufite ikihe kibazo? Uri muzima? Umva nkubwire, sebyo. Reba ahantu muri kwiteza, muri kubabara, reba, reba, reba ukuntu bari kubareba. Sinigera ukubita cyangwa nde ubu aka kanya ngiye gufana umupira. Ngiye gufata umupira, ndareba. Twagiye. Nasimye biriya Niyo bikamera. ndimo ndakubaza. Yego. Kubera iki uri kugira gutya kano kanya? Njyewe reka nkubwire. Njye ndi kumwe n'umukunzi wanjye. Kirere. Yarancombe igihe kinini. Murakundana? Sebyo. Murakundana? Safina. Uyu wamukatiye se? Safina ntamukatsi. Uwo nkunda ni Kirere. Unkuye hehe? Yewe nuko wa Urahazemo bebe. Ave mwakurwana, mwave, ariko mwakurwana. Ngaho da. Zara ako kantu k'abandi sha, udatwara utiba ibintu by'abandi. Ndandebera. Ave mwakurwana. Mwaretse, muri mu biki? Mwese mbarundane, mwese madi twakapfa. Reka mbarundane. Nibyo mukeneye mwanjye, nibyo mukeneye, nibyo mukeneye. Asa umukobwa we, ubu bakwigarura nzu wabacika. Ninde? Ubu wabacika. Aba ni amaboko bafite mwanjyegeramo. Ubu wabarundanyije wabacika. Karane wanjye nyakasanye. Aka kapeche. Sebyo. Sekuko na kamera. Ave! Ave! Kajima. Ay madad. Ego koma. Ngaho da. Ngaho re. Mwokagira Imana, ibintu babyita ngo iki? Muri mu biki? Karifuza iki? Karifuza iki? Karashaka. Reba abantu bashungera ukuntu bangana. Kandi ngira ngo garagaza abantu bose bari mu muhanda ukuntu bangana. Ndebere. Reba, reba. Reba abantu bose babareba ukuntu mungana. Nakabyengo. Karifuza iki? Katuje. Katuje. Katuje karashaka iki? Uwo nkunda ni uyu. Uwo nkunda ni uyu. Waretse ibintu urimo koko. Sebyo. Ndakundana nyabigeze hambere. Bashaka. Ninde se ashaka ikizi icyo nabanze shaka? Ngaho rebe. Ndekera umugabo. Nganga izi mbaho nazo nzaba zishaka. Ngaho re. Ngaho re. Isi pe. Ereka we. Ashe inzoga ni mbi pe. Icyo nzi cy'umuntu ntabwo ari muzima. DJ na cameraman. Ndimo ndababaza, ndi kubabaza. Reba ukuntu maze Amafaranga se. amaye nka data. Icara hariya. Hera umugore yakubiki. Naguha bene wanyu mwicara aho ngaho nyoko. Ubu busase murabuhisha ubuhisha. Muri mubikiri. Kureka mujye ku Yewe. Umva nkubwire bebe. Gabanya igati. Gabanya igati nawe usanga makanika gukanika. Ntuhoreho ndakura Hano we vana hano izo kamera. Gaboje ibyo bikameramani. Unega amatwi mbabazi. Ngaho re. Kama tebuka tebuka. Yabaye nka data. Bari gupanga naho moto y'abandi, mukagira Imana, ibi babyita ngo iki? Ngaho re. Kama tebuka tebuka tebuka. Ibintu mukagira Imana mwe. Ibi babyita ngo iki? Bamudashapeti. Mukagira Imana mwe. Ibintu ni ibiciro kubera muri kate wa mwana. Niko. Ubundi aba bantu Hari ikibazo nshaka kubaza. ndebera. Niko. Eh, Mwagara hamwe mbabaze mwambwa. ni imbobo. Ngaho re. Reka abantu aze. Kama madata. Hamwe mbabaze. Ugiye kuniga? Ugiye kuniga? Hajye mbwa ni yawe. Yawe. Kama madata. Kama ndo ndebera ndebera ndebera. Wagira ngo ni inkende. Ni njyewe. Waretse. Ni njyewe wanjye geraho. Indaya wowe ukicwa n'urabwo ko ntacyo nawe mvuga ni inzererezi. None se ikibazo njyana kimwe? Reka iyi nzererezi. Urasa umugabo wawe do. Indaya ebyiri ushaka kuzibaza. Uramugeraho ute se? Dore nguriya. Nangereho. Ngaho nangereho. Ese abantu bageze gute? Wambabo. Watafaka. Ngaho re. Watafaka. Umanukayo, ntumanukayo. Manuka. Ntabwo umanukayo. Ni ahantu muri kumbona impungenge. Mwokagira. Namanure. Ngaho namanure. Ari gukubita umugabo wawe ngaho da. Nakubitwa n'ibara kuba umutima muri Waje kanwa. hano mu biki? Yo, oya, nkubitira mikoro. Waje hano Rwana mu biki? rwana nawe uri kurwana nawe njyewe nde. Ubundi arakurikirana. Kora iki hano? Icyakuzanye nicyo cyanzanye di. Dore. Utavura insina y'abandi sha. Yewe muhungura. Ako se ngaho ndebera. Karabaye ibintu turabisoza gute mukagira imana mundebere. Do aramufasha. Yabaye nka data. Yego. Yego. Ntabwo mbajyamo. Peti va mu nzira, va mu nzira. Yabaye. Mwokagira imana mwabyita ngo. Abantu baricanye. Ibisazi byaho ndebere bari kurwana. Mundebe ntabwo mbegera. Yabaye. Yesu mwana we. Yabaye ibintu turabirangiza gute? Mundebere mukagira imana. Ah ntabwo njya batanere bire bizima. Do ndebere ndebere do ndebere. Uvane muzi kamata do. Do. Ari kubatera ibizima do. Ngaho da. Aki ibisazi bitera kwinshi koko. Yampaye ndebere. Ako si ibintu babyita kuki koko? Ibi ni ibiki? Yampaye. Ngaho re. Atagira umena umutwe. Ibintu byahinduye isura. Yampaye. Kamara ndebere do ndebere. Cyonzi cyesho mwarakenyeye pe. Urambaza igiye. Hey! Aramwishe. Reka. Kamara twitahire sha. Ibi ntabwo twabivamo. Reka. Mane sirigima. Kamara ndebera ibintu basikarimo. Ndeba. Byahinduye isura pe. Ndebera. Mbega urushyi. Nka yanjye. Ibi babyita ngo iki koko? Ibi bisazi babyita ngo iki? Reba abantu bashungera ukuntu bangana. Mana y'isi n'ijuru. Soza twigenge. Cameraman, ntabwo twagomeza ibi bintu. Bishobora kuzamo n'izindi ntego wasanga bavuze ngo nitwe twabateranyije. Abantu reka barwane ibintu bashaka bicane twitahe.